Nta kintu cyiza nko gukunda igihugu cyawe. Nta kintu gishimisha nko gukunda igihugu cyawe. Nta kindi kintu kibaho ku isi cyashimisha umuntu nko kugira igihugu no kugikunda. Noneho akanagikorera akanacyitangira. Twahoze tubona urubyiruko hano ukuntu rwari rufite muraro. Iriya muraro ubwayo isobanuye byinshi cyane, ikubiyemo inyigisho nyinshi cyane. Ibi rero bimaze kuranga igihugu cyacu nibyo bitugejeje aha ngaha tugeze. Kuri iki gikorwa cy'uyu munsi cyo kubaka iri shuri, murabona ko ritari rimeze neza, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatanze inkunga ku giti cye ya 5,000,000. Iyo nkunga izunganira ingabo z'igihugu zizubaka, yunganire n'amaboko y'abaturage azubaka hano. Ikindi yatanze amabwiriza ko ingabo z'igihugu zizubaka iri shuri zitazarenza amezi 6 ritaruzuka. Kandi ubwo murabyumva, iyo umugaba w'ikirenga yatanze amabwiriza ahasigaye ni ukuyubahiriza. Nta kutayubahiriza ntibijya bibaho. Ubu nyuma y'amezi 6, mu mezi 6 muzasanga iri shuri uko rishushanyije hariya, ibyumba uko meya yabivuze byose byaruzuye. Bakora amanywa, bakora ijoro, bakora amanywa n'ijoro, bakora ni oda. Ntabwo yabwira abantu ngo bakore ibintu bidashoboka, abwira abantu azi ngo birashoboka. Ingabo z'igihugu, ubuyobozi bw'akarere, abaturage, mu mezi 6 bananirwa kubaka iri shuri? Ntabwo bishoboka. Babikora kandi bakabikora neza cyane. Uwo muco rero umaze gushinga imizi muri iki gihugu cyacu, wo kumva ko amaboko yacu ariyo azakorera iki gihugu no kugikunda no kucyitangira, nta zindi ngufu dukeneye. Iby'amafaranga n'ibikoresho n'iki byo biza nyuma. Ikibanza ni umutima, ni urukundo. Iyo wakunze igihugu cyawe ukumva ko wagikorera, iby'amafaranga ni ubusa. Perezida wa Repubulika rero arabashimira cyane, arabasaba gukomeza uyu muco, kandi akabizeza ko mu gihe gitoya cyane iki gihugu cyacu buri muntu wese azaba akishimira, akishimira na kirata, adafite isoni zo kuvuga ko ari umunyarwanda, ahubwo afite ishema ryo kuvuga ko ari umunyarwanda. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza.